uzika biminembwe bakoze imyigaragambyo yamagana ingabo z'abarundi zafunze amayira ahuza Uvira na Minembwe bityo ibyo kurya imiti n'ibindi nkenerwa mu buzima busanzwe byarahagaritswe ku buryo bakeneye ubutabazi. They don't know what is going on in DRC. Deployment zijya hariya n'ubwo mu generali ntazi ngo hakore kubiki. Iri ndi projet generali ndayishimiye famille yiwe wenda na generali niyo ngabo kuko uriya we ntabwo wabishidikanyaho bene ziriya ntambara ziri ku rundi rwego umwaje ngo abarundi binjiza ngahe muri abahembwa na Kisekedi muri ubwo bucakara Kisekedi bashyizemo wasanga atazi ngo ni ibiki ikivamo ntikimugeraho. By the way ushobora no gusanga nungunika afite amanunguniko kuko icyambere ntajya kurwana muri zo ntambara n'umuvugizi ayo marupurupa aturukayo amarupurupa uvuga ntago arinda muri tazindi kuko kuba ari umusirikare w'igihugu cye biramuhagije nk'icyo kintu cyamujanye mu gisirikare icyo kinabereye umuvugizi ariko da ntazagira ukubeshya ngo mugiye kurinda kurwanya mu 23 mujye mushinga ibirindira hari ikirombe hari ikintu muhashyire position. So ubwo generali batuza najya kuvugira ingabo z'u Burundi aramenya avugira ikihe gisata nukuvuga ngo bashaka kumanipirira mitwe itari M23 FC kugira ngo barebe ko nibura abazarendo bakubaho Burundi kurusha ko bubaha leta yiwabo niba ngombwa bazabona ko babaze inkoni y'icyuma iriya sfere ihana umupaka nabo shareka bangana urunuka nabo urabyumva koko Tshisekedi bamufasha amatwi nyakutumba niki abatwabayobozi inkoni y'icyuma turimo kujyana yego nukuvuga ngo buriya leta y'u Burundi ifite amayiri menshi yanavuga iti twanabagura none se musaza ndayishimiye inyungu kuri Kinshasa ukaniteranya n'abavandimwe muturanye kuko iyo mwicana n'inzigo murimo kugira ariko muruba nta kintu yitayo mwashyize hamwe mugasibanganya ibwangano mwagiranye buri kimwe cyose noneho mukareba ukuntu mwakorana kuko nibakomeza kwikomezaho rero nibwo Senedad izahirima abanyamurenge bazayirasa ari abana bo Minembwe arabatse bafite ukuri ntabwo wakanyije ngo baratuzangwe mwese muri rukanga barabirukanza uko byagenda kose murahanga murasinziriye murabuya murahaze ngo ntemukirwaye kwashi zongera batake igihugu kizabaca mu myanya y'intoki. Izi modoka zuzuye imihanda habamo iyawe ikibazo niye hize uzayigurira barakubesha abakubwira ko gutumiza imodoka bigoye nta gihe na kimwe gutumiza no kugura imodoka byoroshye nk'ubo hamwe na Gugaga Cars kompanyi yonyine wabaza imodoka y'inzozi zawe na spare parts zazo aha ntibigusaba kumena banki wanabatuma ku ruganda mu minsi mike cyane imodoka y'inzozi zawe ikakugeraho bahamagare cyangwa ubandikire kuri 0788 uranabandikira kuri mail yabo ni gugagacars@gmail.com wanabasanga i Nyarugenge mu nyubako ya Jeff Plaza floor ya 4 room ya 6 Gugaga Cars buy and ship your dream cars. Masha dukomeje nabonye baratuza ndahaza gukotinga aho nabikuye General de Brigade Gaspard Baratuza bisa naho yivuguruje cyangwa se nabonye bakoresheje ijambo kwinyuramo nago nzi niba rikwiye aho batangaje ko ngo kwa 13 General de Brigade Gaspard Baratuza umuvugizi w'igisirikare cy'u Burundi yasobanuye ko ingabo zabo zagose Minembwe mu rwego rwo kurinda ko Uvira ihana imbibi n'imipaka ya Republika ya Demokarasi ya Kongo n'u Burundi biterwa na twirwaneho AFC M23 bashyizemo ubwo nyine yego aho mu cyumweru gishize uzika biminembwe bakoze imyigaragambyo yamagana ingabo z'abarundi zafunze amayira ahuza Uvira na Minembwe bityo ibyo kurya imiti n'ibindi nkenerwa mu buzima busanzwe byarahagaritswe ku buryo bakeneye ubutabazi. Inzira zafunzwe aho zirimo izihuza Minembwe na Mikarati Poezero n'ahandi hagiye hatandukanye. General de Brigade Gaspard Baratuza rero akaba yabwiye BBC ko mu makuru yo mu ijoro ryashize ko ingabo z'abarundi ziri mu duce twa Muramvya Mugeti na Majembwe hano hepfo bandika ngo nyuzemo cyane aho bavuze ko ngo yabajijwe niba Minembwe yari ingabo z'abarundi abusanya nibyo yari yavuze ati Minembwe hari abanzi bacu rero abaturage bitandukanye n'abanzi barebe ko badakora ingendo nk'ibisanzwe ati gukwinyuramo kumvikanisha neza ko ingabo z'abarundi zafunze imihanda yose ijya Minembwe mu rwego rwo kwicisha inzara abanyamurenge kandi ibi ni bimwe mu bigize ibyaha by'intambara ntacyo naba nanagarukirije ahangaha yego ntacyo reka mbakotinge ni Ukweli Times yego bamwe bati none se aba yibagiwe ibyo yatangaje ko agera ku kindi gitangazamakuru akavuga ibindi akenshi na kenshi nuko kubivuga wenda singiro nkomeretsa
ntabwo navuga ngo biba ku bihugu byacu wenda gusa n'ahandi birahaba. Hari urwego wabonaho marishari kuri Gasaro TV cyangwa Gasaro News, kuko ari umusesenguzi principal uhahora kenshi ugira gute ibintu nk'ibyo, ariko ugasanga ntagazi wagwane muri aferi za Gasaro. Ida ugasanga sinishingano ze kubimenya, aho ugasanga amakuru afite kuri Gasaro ni nka 2%. Nibyo navuze ngo nabanje kwisegura, ibaza nabo ibintu marishari abanza kwiseguraho. Abo bantu ba Gaspard baratuzuvuga, sibyo? They don't know what is going on in DRC. Arabivuga nk'akazi, sibyo? Nawe ugiye mukihera uwa babiri mukazanya amatara mukazanya iki n'iki, yakubwira ati ibibera hariya simbizi. Ubwo hari umuntu ugiye kuvuga ngo ngusuzuguye general, hari intambara ziba, urumva? Ugasanga abantu baravuga muri cadre iri nyine iri ordinaire, ariko niyo mpamvu hava no guhuzagurika. Ukazasanga rimwe na rimwe ashobora guhuzagurika akavuga ikintu ejo akavuga ikindi, urumva? Yego. Kuko aho ruzingiye atahazi. Rero Gaspard baratuza uwabandi nibamubabarire, sibyo? Deployment zijya hariya nubwo ari umujenerali ntazi ngo hakore kubiki. Iriya ni projet ya general Ndayishimiye, famille yiwe, wenda na general niyo ngabo, kuko uriya we ntabwo wabishidikanyaho. Na cyane ko iriya projet yo kurwana muri Kongo ijya gutangira batubabyumvikanagaho na Ndayishimiye, ariko akaza kubyumva amaherezo. Ibyo ni nabyiza ko bageze aho bakabyumva kimwe. Rero baratuza abantu babahuza, nyine wowe uramureba uri umurundi ubona general baratuza ukorana umuntu utangaje, ariko hari deal, urumva? Zama deep state nicyo bashobora kuvuga ati genda uvuga ibi. Mu kuvuga rero uvuga ibintu ushobora kuba nawe urimo guhabwa cyangwa kugira gute, nyine icyo uvuze umunsi cyane ntabwo ari cyo uvuga ejo, sibyo? So mu by'ukuri ni victime. Bene ziriya ntambara ziri ku rundi rwego. Umubaje ngo abarundi binjiza ngahe muri abahembwa na Kisekedi, muri ubwo bucakara Kisekedi bashyizemo, wasanga atazi ngo ni ibiki, ikivamo ntikimugeraho. By the way ushobora no gusanga nungunika afite amanunguniko, kuko icyambere ntajya kurwana muri zo ntambara n'umuvugizi, ayo marupurupa aturukayo. Amarupurupa uvuga ntago ari ndamunite zindi, kuko kuba ari umusirikare w'igihugu cye biramuhagije. Nk'icyo kintu cyamwishanye mu gisirikare nicyo kinabereye umuvugizi. Ariko wari uzi neza ko buriya mu bintu by'intambara umukomanda udeployinze hari urugamba ari ushobora kugera ku bukungu no gukira kurusha abasigaye mu office. Baba baratuza mu office, sibyo? Uzabaze bari abajenerali bagiye niwe waguha amakuru bari kuri ground, kuko niwe bari ku birombe by'agaciro, niwe barimo kwiba no gusahura. Mu by'ukuri na commission k'icyabajyanye komando mazishobora kugenda mu buryo buri parallel cyangwa se kagenda muzinyuranye. Komando mu musirikare nko gukora akazi muri Kongo Burundi, ariko nindi komandoma supplementaire yahawe uwagiye kuri ground. Rero muragiye muzarinda abana kuki dore ibikoresho, sibyo? Ako ntazagira ukubeshya ngo mugiye kurwanya mu 23, mujye mushinga ibirindira hari ikirombe, hari ikirombe muhashyire position. Urumva baba bafite ubutumwa bwo kurwana gisirikare nk'uko abandi basirikare barwana. Abandi bafite ubutumwa bwo kuvuga ngo muzayisahure ntimuzagira n'akantu muzasigazayo. So ubwo general batuza najya kuvugira ingabo z'u Burundi aramenya avugira ikihe gisata. Reka dufate izi nzira ebyiri. Hari deployment y'ingabo z'u Burundi dans le cadre de standard ordinaire bisanzwe, kurwana kugira gutensi de suite. Hari indi y'abasahuzi ibakurikiye, urumva? Baripotinga kuri boss, wenda batanyuze no kwa general niyo ngabo, kuko si ngombwa. Wenda hari komandoma direct bakura muri presidence. Yego. Mwe umva mwe mugiye muri ibi, muyisahure nta mikino si wanyu hariya, urumva? Kandi ariko maze no kumva ikimbirane rya twirwaneho M23 none maze kujya understanding uyu munsi. Nibo gikwazo cyonyine kibabuza kuyisahura no ibyo bita kuyikubura, noneho kusahura neza ku buryo utwara nitaka n'iki byose ukajyana. Ni igikwazo, ni nko mu rukweto. Shareka bangana urunuka nawe urabyumva koko. Tshisekedi bamufasha amatwi. Hanyuma rero kubera yuko wa mugani simbizi ngimana itera amafitira no bahahira ku ruhande rwa Kongo, ku side ya Kongo. Abagize gutya ngo uzi ngo batwirwa batava kwizima birngwanye karundura utera bombe bakagutera 5. Buriya kubwabo baravuga bati ibi bizarendo byose byakabaye ibyacu ni kimwe nibibonera kuri, urumva?
Nyakutumba niki abatwa abayobozi inkoni y'icyuma turimo kujyana. yego no kuvuga ngo buriya nka leta y'u Burundi ifite amayeri menshi yanavuga iti twanabagura. Nigeze kubwira la fois passée ko wigize kubona dariri ibimenyetso by'uko Burundi bushaka kubaka umutwe wa gisirikare ushobora kuburwanya leta ariko byarabananiye. No kuvuga ngo bashaka kumanipirira imitwe itari M23 FC kugira ngo barebe ko nibura abazalendo bakubaho Burundi kurusha ko bubaha leta yiwabo. Niba ngombwa bazabona ko babaze inkoni y'icyuma iriya sfere ihana umupaka nabo ariko bahafite abantu batari leta ariko babumvira kuko urumva gusahura ubagayininga na leta ntago ari kimwe nuko wasara ufite abandi bantu nawe uyobora uhimbunda uha amabwiriza ushobora kuvuga uti we Nyakutumba dore akazi umukiriri inzu yawe shato ngiriya n'umuryango wawe burundu bakagusinyira kandi ni yawe ntabwo ari ntizanyo sibyo. Zahabu zajya kuri kontwari z'Ibujumbura uzajya twara ikindi kuri leta ntago bikunda gusahura leta burya leta bari leta uko byagenda kose haracyari purusi haracyari ndanane. By the way nkubwiye n'ikindi buriye Uburundi nubwo kubura uko bigenza ko bifitanye amasezerano na leta Kinshasa ariko burya bwifuza kuvira yava muri kitavamo na M23 hakaba hagira undi muntu uza akidekarara akigira ku ikigomeke ariko bayoboza inkoni y'icyuma babwira kikumva kuruta ko babwira umusirikare wa deployed na leta ukura amabwiriza kwa General Mwirambwe Jules Kinshasa at least bumva bayakuri Bujumbura. Ntabwo Burundi bukundana na leta Kinshasa muri politike na gukundana kubamo no kuvuga ngo mu nyungu Burundi burengera ahubwo twirwaneho ahangaha nibaza impamvu abarundi batashatse kwinjirira twirwaneho ngo wenda bayibere butera nkunga ikubita ibangura yigira imbere cyane bajye bapaso kandi amaherezo bizashoboka. Ntubone ngo birirwa baterana amagambo kuri kuko Burundi buzisanga kwihoma kuri Kongo ku birometero 2500 hari ofisi n'abandi bantu bafite ingabo zikomeye kuriya batateze kuzanesha. Sinzi mbona ari ikintu kizavamo hagati mu 21 twirwaneho n'u Burundi kandi n'umundi bose impande zo bizemera ko baganira. Njya numva ko rero bavuga ati tujye tubabaza nese babaza muhe cadre tujye tubaza mudushakaho iki mutugira gute bari abantu baraganira icyabananiye n'abantu babahuza. La fois passée nigeze kukubwira ukuntu muri crisis muri Eastern DRC kaya affecting n'ibihugu baturanye hari elema imwe nakubwiye iburamo na n'ubu ntarabona habuzamo les éléments personnels batarama leta bakina diri zo guhuza abantu bafitanye amakimbirane ubundi abantu bakora good office nziza cyane ubabona mu pasteur cyane urumva ubabona mu bahoza ari abaperezida ubabona mu bahoza ari abapasteur ari abastar mu buryo bunubu buriya habuze umuntu w'umwishyikira kuri Ndayishimiye akaba n'umwishyikira kuri Frederick Kaniki urumva uyu nguyu baratwirwanaho MLDP icyo bitumwishyikira urabyumva umuntu wajya kwa Kaniki adakomanze n'uwajya kwa Ndayishimiye adakomanze akavuga ati wagwane murapfiki ntimuzimura abanyamurenge ngo mbishobore murabizi namwe murayibona murenge namwe abanyamenembe ntimushobora gukuraho Burundi ubu ni ukumwatereswa ahangaha none se musaza Ndayishimiye inyungu kuri Kinshasa ukaniteranya n'abavandimwe muturanye kuko iyo mwicana n'inzigo murimo kugira ariko muruba nta kintu yitayeho mwashyize hamwe mugasibanganya ibwangano mwagiranye buri kimwe cyose noneho mukareba ukuntu mwakorana. Kuko iyo mbonye Thomas Rubanga akorera press conference Kampala kandi afite umutwe wa CRP muri turi kandi Kisekedi agakomeza akagirana umubano na Museveni sinumva impamvu President Ndayishimiye atakiri karita nawe akagira amatiritiri ku rundi rwego ku buryo mva ko Frederick Kaniki baganye cyangwa bisimwa kandi n'ubundi ntimucana umubano kuri Kinshasa akaba manipira bose muri ubwo buryo cyangwa bakamanipira ari muri ubwo buryo. Iyi karita mwabarundi mujya muvuga ngo mvuga abadede n'iki byose umuntu abagira inama ntimunyishyura ntimugira gute mbere ku kuntu mwatekana mukabana n'umunyamurenge agasugira agasagamba Bujumbura umurundi mukajya gusahura muri mutabebera mudatwaye ingabo nta ngabo batwaye ingabo zose bazi kure bagakubuza kiba nkuko barimo kwibuye umunsi kandi bagasugira bagasagamba kubera ko n'igihugu kiba gikomeye gifite byinshi gitanga bakenye ya double standard bakareba ko ibintu bitagira hako nibakomeza kwikomezaho rero nibwo Senedad izahirima abanyamurenge bazayirasa bayisange ni wabo kandi ntago babanesha biratu bwinshi ngo nabakini bikisi ibintu bajya bavuga hariya mu Burundi bagira ibintu ntazi ko bimeze ariko abanyamurenge se matama yahagurutse yabavuna ni ikintu se cyaba gikomeye ko umugenerali cyangwa abagenerali babiri bashobora gutsinda abagenerali bangana kuriya. Twebwe muri liberation hano mu Rwanda twayatuyowe na Major General Paul Kagame
ubu n'umugabo mukuru umugabo w'ikirenga w'ingabo z'u Rwanda urumva hari ba General Bizimungu hari ba General Kabirigi hari ba General Natori hari ba General Ndandi hari ba Colonel Bagosora hari nta kintu bari bafite cyo kurengera uretse kwica abaturage no gukora jenoside bose bari rukanse bamwe barafungwa urumva bari abana bo minembwe arabutse bafite ukuri ntabwo wakanyije ngo baratuzangwe mwese muri rukanga barabirukanse uko byagenda kose ndashaka kuvuga mugize conflict muhuriramo evidama n'abakongomani abandi bakaba barundi ntabwo bisa neza ariko inuze irido ririmo rivuyemo urumva yego ryuko kimwe ari igihugu kindi kikaba ikindi gihugu mwarwana uti impamvu uvuze ko ibi ngibi kubera iki 100% tugiye gukorera kuri rate ya 200 niba ingabo z'ubundi zumva ko zifite right yo kugota umunyamurenge 100% hari igihe umunyamurenge nawe yagira 100% yo kugota umurundi urumva uko bimeze kuko bari mu minembwe si wabo n'umunyamurenge yari ya Karungu nawe yajya intuza nawe yajya Gitega bose nese riburenga umupaka ajya kwica abantu no kubatoteza nabo bashobora kwibohora nabo bakarenga umupaka urumva nabo bakaza bakagutoteza dewe CNDD FDD kora biriya dewe MDP twirwana mu bintu nayo zabikora niba tagira ikintu bakosora kuko nta burenganzira babisabye abanyamurenge bafite dukore consensus tuze turwanira iwanyu nabandi nta burenganzira bazabisabira sinibwira ko abarundi bo muri CNDD FDD ari abantu bibimanuka cyane bafite uburenganzira bwo kuvogera ibindi bihugu byo ntibiye byabavogera byose bizashoboka amaherezo kandi bazayibona inkoni za kubita CNDD kayiruka rikekura muri aka karere ikabebera ikagenda muri Madagascar ikakubiza muri Nouvelle-Zélande niho hano kure cyane uvuye ahangaha turi ishobora kuzaturuka muri bari bagusuzugura uyu munsi ubu ntabwo bazi ukuntu bazaba bameze ejo buri abanyamurenge mu bakinisha kuriya aba Australia bazazamuka abo muri Canada bamanuke urumva abiburaye bagize bashobora amafaranga barayafite sibyo ujye wumva na FBI ihora ibaneka ngo mucyo bita amahoro Peace Association ngo gifite amafaranga menshi kirwanisha hariya nuko wenda bahora babihakana urumva ariko ureba abantu bagoswe n'inga 10 division ebyiri zidashobora kubatsimbura no kuri kabariyeri na kamwe ubwo se barumva amaherezo azaba yayo hari imbaraga abarokore bagira imbaraga bagenda bivango hari imbaraga zigitangaza hari imbaraga zikomeye zakubita bari badedeze kabirukana zikabakura hari reka tuvuge wenda hari umuntu undi uzaza muri commentaire avuga ati gute ubivuga gute ibintu nk'ibyo ngibyo reka nanjye musubiza atarabyandika none se gute mwebwe gutaminembwe mukamutafata na santimetero nimwe kandi nta muhwezi babeshejeyo nta mbabazi zibabeshejeyo atari urundi rukundo icyabajyanye ari icyo ngicyo ni ikintu gituma bibananira bari abahungu bahagurutse babirukana bakabarasa n'igihugu bakakibambura yego ubwo ndamusubije no urabaze ko CNDD mastigo no ko ndakubivuga ko CNDD mastigo kwikri CNDD FDD finito bari abantu bararangiye ariko ntabwo babyumva uyu munsi barumva bakiri mu ministeri mu maofisi bagenzura igihugu cyose bakirimo urumva just mu buryo buri physique burimo bayoboye Burundi ariko mu buryo buri politique et diplomatique baragenda batakaza igihugu kandi bayibona kandi nkubwiza ukuri Sandrine urabona uko hanga turi na cameraman turi batatu ntabwo twavuga ngo umuntu aduhaye igihugu ariko umuntu aguhaye ni famo wenda dore mwororere mikabananira muba muri ibigwari kuko mwebwe umwanya mutashyize mu gaciro ngo muyibungabunge bano bantu bafite imyaka igeze kuri 20 bayobora ndavuga ibaze ko 20 osofa n'umwe gutyo sibyo ariko rebe imyaka 20 kiri mu matiko kiba ari ikibazo ukijya kurwanya abaturage kuri mbega ukijagaraye ndemera ko umuntu uyoboye bushyashya ashobora kujagarara 5 manda ya mbere manda ya kabiri akajagarara kuri kujagarara manda ya gatatu agashaka inshuti ariko manda ya kane niyo gutsimbakaza ubutegetsi no kwerekana ko muri macuwa mu buryo cyangwa ubundi ariko abadede uko bari bameze urumva nubone ko bameze ntago barahinduka ni nk'ikinyuranyo cya Yezu nguko yari ameze nuko ameze umusikani ko azahora nabone ko CNDD niko imeze uko yari ameze muri 93 niko imeze kandi niko izahora kandi siri irahinduka ibi tuvuga bavangwa nta Burundi nta iki n'iki nta Burundi giye genda umurundi se nuko ahubwo ubu umuntu ari batanga inama batishyura abadede n'umu consultant mujye munyishyura mu amafaranga inama bagiye murahanga murasinziriye murabuya murahaze ngo ntimukirwaye kwashi zongera batake igihugu kizabacoma myanya y'intoki
kandi abuzukuru banyu bazabwira ko mwabaye ibigwari ko mutarinze igihugu cyanyu kuko iyo urindi igihugu cyawe urinda n'urugo rw'umuturanyi kugira ngo udashya rugakongeza urwawe mwahisemo kujya kwica abanyamurenge ariko abanyamurenge bazabivuna kandi nuko nta bugome bazabakorera wenda burenzeho ariko bazabamwaza narakubwiye ngo dore mbigusubiramo bwa gatatu niba hari video mbi zababaza Burundi ikaburya no mu Burundi hari wose akaradasinziriye nukubona ingabo zikoreye amaboko zambaye ibirenge zaratabaye zikwije zirimo zibibita zisubira iwabo zirashwe zirimo zerekana nimero y'inkweto murashwe n'abana n'abakobwa n'abakecuru batwaje amasasu abahungu babo mbega ikimwaro cya leta ya CNDD-FDD ariko ntibareba ntago babona ibi ngibi tuvuga ntago babyumva bazi ko bidashoboka ariko ikimwaro kizabakubita babebere muri Great Rex bongere kubebera kandi abantu umenye ko bigeze ko ari impunzi babayeho nabi babaye ubutegetsi murarenzwe musigaye mujya kumwarirwa ku mukene ucungira kuri Bibiliya n'igitabo cy'indirimbo w'umunyamurenge bamutwikiye imihana mu murira inka mubonye ko bidahagije mushaka kumwegisemera ngo mumukureho bano bantu barabirukana urwango Burundi bufitiye abanyamurenge burabwirukana ku butegetsi CNDD-FDD kandi bararangira nka Goliath arangijwe na David twikomereze izi modoka zuzuye imihanda habamo iyawe ikibazo niye hize uzayigurira barakubesha abakubwira ko gutumiza imodoka bigoye nta gihe na kimwe gutumiza no kugura imodoka byoroshye nk'ubu hamwe na Gugaga Cars kompanyi yonyine wabaza imodoka y'inzozi zawe na spare parts zazo aha ntibigusaba kumena banki wanabatuma ku ruganda mu minsi mike cyane imodoka y'inzozi zawe ikakugeraho bahamagare cyangwa ubandikire kuri 0788 32 32 66 uranabandikira kuri mail yabo ni gugagacars@gmail.com wanabasanga i Nyarugenge mu nyubako ya Jeff Plaza floor ya 4 room ya 6 Gugaga Cars buy and ship your dream cars.